Yes, reka mbasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza, mbifurize impagarike n'ubugingo nshuti bakunze mudugukira kuri Trend Innova TV. Ndabibutsa ko mwakanda subscribe kugira ngo amakuru yose mujye mabambere mubo ageraho nanabubwira ko kandi munadukurikira kuri X yacu naho hagenda hatambuka amakuru atandukanye, ama breaking menshi agenda atambuka kuri X naho twitwa kuri Trend Innova TV. Mbahaye ikaze. Hanyuma ndaza kubabwira ko Bujumbura umupolisi wasinze yarashe mu mutwe umumotari aramwica aho ni mu gihugu cya Uganda cy'u Burundi. Ndazoba kwandi Goma M23 yaraye irasana na FRDC Goma rugambikanye hatari rwongeye kwambikana. Ndaza no kubwira kandi umunyarwenya bita Nyagiso Rib yavuze kuri Nyagiso nyine wakoze live ya TikTok itajyanye n'ibihe byo kwibuka. Ndaza kubwira nibi nakunda kandi ndaza gukomeza nkubwire n'izindi zitandukanye n'inkuru nyinshi zihari. Izo zose ndaza kugenda nzikubwira neza cyane gatanu kuri gatanu. Icyo tugusaba ni ikintu kimwe gusa, nukuguma natwe amakuru yose ukagenda uyabona neza cyane gatanu kuri gatanu. Mbahaye ikaze. Iyi ni Trend Innova TV. Mbahaye ikaze. Reka amakuru nyahere mu Rwanda mbabwire ko Ribu yavuze kuri Nyagiso wakoze live TikTok itajyanye n'ibihe byo kwibuka. Ni inkuru kandi itangazwa ku itangazamakuru Bwiza.com bivuga ko umunyarwenya w'umunyarwanda Kanyabugande Olivier uzwi cyane ku izina rya Nyagiso yasabye imbabazi ku mugaragaro nyuma yo gukora ikiganiro cya live kuri TikTok kitajyanye n'ibihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ikiganiro cyabaye ku itariki 11 Mata 2025 ku isaha ya 3 z'ijoro aho Nyagiso yarari kumwe n'abandi bakunzi nyine be kuri TikTok ndetse baganira ku buryo burimo urwenya, ibintu benshi nyine babonye ko binyuranyije cyangwa binyuranye n'icyubahiro gikwiriye ibihe byo kwibuka ku nshuro ya 31. Mu butumwa kandi yashyize ku mbuga nkoranyambaga ze, Nyagiso yasabye imbabazi kuri icyo gikorwa. Nayo yavuze ati nje hano gusaba imbabazi abantu mwese mwarimo nkurikiye kuri live nakoze ku itariki 11 Mata 2025 aho twagaragaje ibiganiro bitanyanye n'ibihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Mbikuye ku mutima nsabye imbabazi abanyarwanda bose, cyane cyane abakomerekejwe n'ibyo twavuze. Yakomeje asaba urubyiruko, abanyamuryango ndetse bo ku mbuga nkoranyambaga kurwanya kurangwa n'ubushobozi mu byo batangaza, cyane cyane mu bihe by'ingenzi nk'ibi byo kwibuka amateka mabi igihugu cyanyuzemo. Urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwavuze ko rugiye gusesengura iby'ikiganiro ndetse kugira ngo hafatwe umwanzuro ukwiye. Dr Murangira Bitseri kandi umuvugizi wa RIB yabwiye igitangazamakuru igihe.com ko ikibanza ari ugusesengura ibyo yakoze hanyuma umwanzuro ufatwe nyuma. Uyu muvugizi kandi yongeyeho ko nubwo RIB ishyira imbaraga mu gukangurira abantu kudapfobya Jenoside, hari ubutumwa nyine hari batumva ubutumwa neza, bityo hakenewe uburezi cyangwa se kubwira abantu mu buryo buhoraho ndetse kandi buherekejwe no gukurikiza amategeko. Reka kandi iyi nkuru mitenyere ifite ngaho nyiveho mitenerekeza Bujumbura. Nkubwire ko Bujumbura mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu tariki 9 Mata 2025 mu gace ka Nahangwa mu mujyi wa Bujumbura habereye impanuka ikomeye yatewe n'umupolisi bikekwa ko yari yasinze aho yarashe umusore ukora akazi ko gutwara abantu kuri moto cyangwa motari mu mutwe, hanyuma motari ahita yita Imana nk'uko byemezwa kandi nababonye ibyo biba n'amaso. Nyakwigendera yafatanyaga n'umushoferi w'imodoka nyine yo mu bwoko bwa Fuso kuvana essence mu bubiko bwayo bw'inyuma, hanyuma bakajyana mu bw'imbere. Umutangabuhamya kandi akomeza avuga ko uyu mupolisi wari wasinze yaje agasanga bari muri uko guhita nyine ahita arasa mu cyico motari wari uri gutanga umusada. Amakuru kandi aturuka habereye ibyabaye avuga ko uyu musore yari yamenyesheje abandi bashinzwe umutekano bari hafi aho nyine ko agiye kuvoma essence, bityo nta bikorwa by'ubujura nyine cyangwa se ibindi by'ubugizi bwa nabi yarimo. Abaraho kandi ntago byarangiye kuko bavuga ko umupolisi nyine wamurashe yagaragaraga nk'umuntu wasinze kandi ko yarari gutaha. Abaturage kandi baraho bashatse kwihorera ndetse biratinda, ariko undi mupolisi yahise arasa amasasu 3 mu kirere kugira ngo atatanye abantu. Nyuma y'ibi kandi umupolisi yahise atabwa muri yombi nabo bari kumwe bamujyana kuri station ya polisi mu Kamenge kugira ngo nyine hatangire iperereza. Umurambo wishwe kandi wajyanwe mu buruhukiro.
Mu yandi makuru kandi akomeza avuga ko umuyobozi ntiburarangira icyo butangaza cyangwa se nibagira ikintu mutangaza ku byabaye, ariko harasabwa iperereza ryimbitse n'ubutabera kuri iki gikorwa cyahitanye ubuzima bw'uyu muturage wakoraga akazi ko gutwara abantu n'ibintu kuri moto. Hanyuma kandi munyemere nihutse cyane mitenerekeza ahantu bitsa muri Goma, ahantu amaze iminsi habera irasana rikomeye cyane. Gusa iyi Goma nabanza kwikubwira gatoya, iyi Goma ndakubwira ko niyo yabaye isibaniro rikomeye cyane mu mpera za 2024. M23 nibwo yatangiye gutangaza ko ishaka gufata Goma, nubwo ibintu nyine byatangiye kuba nkaho bidashoboka kuri bamwe, ndetse benshi bakanavuga bati ibi ngibi yewe nibyo M23 yikene cyangwa se ntago byakunda ko ifata umujyi wa Goma. Mu ntangiriro za 2025 nibwo M23 yahise yigaragaza bwa mbere na mbere itangira kugera mu mujyi wa Goma. Ikimara kugera mu mujyi wa Goma ntago byanangira kubera ko FARDC cyangwa se ubuyobozi bwa nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwabonye ko ibintu byabaye seriye butangira guhamagaza M23 kujya mu biganiro, nubwo kuri icyo gihe M23 nayo yavuze ati reka hatutaki natwe ntago dushaka kujya mu biganiro n'igisirikare cyangwa se n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ndetse kandi ndakwibutsa ko kujya mu biganiro byabanjirijwe nuko M23 nayo ayo yabanje kujya yasaba ibiganiro leta ya Kongo, ariko leta ya Kongo nayo ikica amatwi. Reka mbanze mbabwire by'iyi nkuru rero. Amakuru aturuka mu mujyi wa Goma mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru aravuga ko mu ijoro ryakeye habayeho kurasana hagati y'inyeshyamba z'umutwe wa M23 n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu masaha y'isa 3 za nijoro, kandi nibwo imirwano y'impande zombi yatangiye. Ni imirwano kandi yatangiriye mu gace ka Ndosho mbere yo gukwira mu bindi bice by'uriya mujyi nk'uko amakuru abivuga. Mu ijoro ryakeye kandi urusaku rw'imbunda n'into ndetse n'iturika ry'ibisasu byumvikanye mu duce twa Ndosho ndetse Mugunga ndetse no mu bice bya teritwari ya Nyiragongo. Amakuru kandi yemezwa na M23 avuga ko iriya mirwano kandi yadutse nyuma y'uko ingabo za FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo bageragezaga kwisubiza umujyi wa Goma umaze hafi amezi 3 ugenzurwa na M23. Ubwo kandi imirwano yamaze amasaha menshi yaririmbanije urya M23, ndetse kandi biciye muri Bahati Mosanga Elasto uyobora intara Kivu y'Amajyaruguru yatangaje ko ingabo zaryo zarimo zijya kuburizamo ibitero risaba abaturage gutuza kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu, kandi ntaramenyekana niba harababaguye muri iriya mirwano. Icyakora kandi umuvugizi w'igisirikare cy'M23 Lieutenant Colonel Uringoma mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu yanditse ku rubuga rwa X ko yavuze ko M23 kandi yamaze kugarura ituze. Yavuze ati nyuma y'ubushotoranyi bugira kenshi bw'ihoro nyine ry'abagizi ba nabi FARDC, FDL, Wazalendo n'abandi mu bice bitandukanye bya Goma no mu nkengero zayo, ibintu byasubiye mu murongo ndetse ituze riraganje. Uringoma kandi yashimangiye ko ingabo za M23 kandi zihora ziri maso ndetse no kurinda abaturage ari byo uriya mutwe uhamagariwe. Goma kandi hari habera imirwano mu gihe mu majyaruguru y'uyu mujyi mu by'umwihariko muri parike ya Virunga naho hamaze iminsi habera imirwano ikomeye. Ni imirwano iri gusakiranya M23 kandi n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo rigizwe na FARDC, FDL ndetse n'abarwanyi b'imitwe ya Wazalendo ndetse n'abandi batandukanye. Ni mu gihe kandi kugeza ubu M23 iracyakonfirma ko n'ubundi nta gahunda n'imwe ifite yo kuva mu bice yigaruriye, kereka mu gihe gusa ari uko yabishatse. Kugeza ubu ndakumenyesha ko tuvugana M23 yaravuze ati twebwe noneho rero ikintu dushaka ni ikintu kimwe gusa, bati turashaka ibiganiro. Ibyo yarabivuze, hanyuma Tshisekedi abitera ishoti. Nyuma yo kubitera ishoti naye M23 uyu munsi naye revuga ati reka hatutaki kusemana naye. Ubu tuvugana no kugeza ubu ibice M23 imaze kwigarurira birimo za Goma, za Warikare, nubwo mu minsi yashize hatangajwe ko Warikare ikintu bita M23 yamaze kuba yasubiza Warikare, ariko yayisubije ku bushake bwabo naho bihuriye no kuba yaragiye kuba yayisubiza cyangwa se kuba yaraneshejwe. Yayisubije ku bushake bwayo. Ubu tuvugana igikomeje kwibazwa cyangwa se igikomeje kurebwa no kuvuga ngo M23 iraza kwemera kujya mu biganiro cyangwa Tshisekedi araza akomeze inzira y'ibiganiro, cyangwa ubwo n'ibintu dukomeje kureba nihaza kugira igitangazwa turaza kubabwira. Nibiza kuguma gutya nyine imirwano bikavugwa yuko M23 ariyo ikiri kuyoboye umurongo w'urugamba, ubwo nyine biraza kuba birangiye gutyo. Ubwo ikirenze kuri ibyo no kubabwira ngo twebwe amakuru turakomeza tuyabagezeho neza cyane gatanu kuri gatanu. Gusa no muri Ukraine na ibintu bikomeje kuzamba kubera ko butuvugana biri kuvugwa yuko ingabo za nabonye ingabo z'Ubushinwa ngo ingabo z'Ubushinwa ngo zafatwe muri Ukraine ngo ziri kurwanya leta ya Ukraine cyangwa zifatanya na leta y'Uburusiya
kurwanya Ukraine. Ibyo nabyo nakomeje mbibona. Abashinwa bari kurwana ngo intambara y'Uburusiya na Ukraine, niko umugabo bita Zelensky yakomeje abitangaza. Iyo nkuru nayo nibiza kundaza kwibwira ko tuvugana na President Zelensky wa Ukraine, niko yabitangaje ko abasirikare bagera ku 155 bari kurwana ku ruhande rw'Uburusiya bahanganye mu ntambara n'igihugu cye. Ubwo turazukomeza turebe ukuntu byifashe. Twebwe rero turabwira ngo mukomeze mukande subscribe, amakuru yo aracyabageraho 5 kuri 5. Ikirenze kuri byo ndakubwira ngo munado following kuri X yacu cyangwa se no kuzindi mbuga nkoranyambaga hose twitwa kuri Trend Nova TV. Ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Bye bye.